Mwere neza bakunze televiziyo Rwanda mbashimire cyane ko mwahisemo kubana natwe muri gahunda zinyuranye iyo twinjemo ni yamakuru ku buryo burambuye kuri uyu mugoroba muri kumwe nanjye uwababyeyi Jeannette fatanyije na Fidèle Elisabimbuto. Aya makuru tuyahere mu mikino aho Rayon Sport itsindiye ihuye mukura Victory Sport ibitego 3-2 ni mu mukino wa 1/2 w'igikombe cy'amahoro. Mukura Victory Sport yabanje gutsinda Rayon Sport ibitego 2 bya Kamanzi Ashraf ndetse na Robert Mukogota byaje kugomborwa mu gice cya 2 na Luvumbu Héritier Joachim Ongera ndetse na Deandre Onana umukino ugana ku musozo. Umwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport aragaragaza uko yakiriye intsinzi. Bajya bamenye byabo twebwe twaje gukora ibyacu barajyaho yoreyoreyoreyo yabaye sereri ariko twebwe Rayon Sport iri mu maraso yacu umukinnyi uje muri Rayon abazi cyane gukora bari abandi b'ibindi bavuga turabareka twebwe ibikorwa ni mu kibuga niko Rayon Sport baje niyo Rayon Sport ubundi igikombe cy'amahoro murabona bishoboka noneho uyu muganga murabona birashoboka ubundi bibiri twari tubifite ntabwo tuzi ukuntu byaje ariko iki gikombe cyo ni icyacu 100%. Umukino wabaye kuri uyu wa gatatu ni uwahuje APR FC na Kiyovu Sport. Uyu mukino ukaba wabereye mu karere ka Bugesera. Amakipe yombi anganya igitego 1-1. APR FC niyo yabanje igitego cyatsinzwe na Kwitonda Alain mu gice cya mbere kiza kugomborwa na Mugiraneza Frodoire mu gice cya 2. Imikino yo kwishyura ikaba iteganyijwe ku wa gatandatu ndetse no ku cyumweru. Duhindura ingingo tubwire ko inteko rusange y'umutwe w'abadepite yemeje umushinga w'ivugurura ry'itegeko nshinga watangijwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ahanini uyu mushinga uteganya ko amatora ya Perezida wa Repubulika ahuzwa n'ay'abadepite. Uyu mushinga w'ivugururwa ry'itegeko nshinga wari umaze iminsi isuzumwa n'inama y'abaperezida mu mutwe w'abadepite. Biteganyijwe ko nyuma yo kuwemeza uyu mushinga w'ivugururwa ry'itegeko nshinga uzagezwa muri Sena nayo ikawusuzuma. Guhuza amatora y'abadepite n'ayo umukuru w'igihugu bizatuma igihugu kizigama miliyari 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma tubabwire ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta avuga ko mu minsi ya vuba hazaba harangiye inyigo ikubiyemo icyo ubutaka bw'u Rwanda buri muri Djibouti bwakoreshwa. Indege ya Rwanda nayo ikaba irimo kwitegura gutangira ingendo zihuza Kigali na Djibouti. Inkuru irambuye tugezwaho na Jean-Claude Mutezu na Bienvenu Barshimana. Ibi ni imwe mu byavuye mu biganiro byahuje itsinda rihuriweho ry'intumwa z'u Rwanda na Djibouti byabereye i Kigali. Amasezerano mashya arebana n'ubuhinzi, ubukerarugendo no gufatanya mu bya diplomasi nayo yasinywe n'impande zombi. Ni mu gihe ariko mu myaka ishize buri gihugu cyahaye ikindi ubutaka bwakoreshwa mu ishoramari. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta asobanura ko hari kwihutishwa inyigo zikubiyemo icyo ubutaka bwatanzwe kuri buri ruhande buzakoreshwa. Hanategurwa kandi uko hatangira ingendo zo mu kirere zihuza Kigali na Djibouti. Icyo twumvikanyeho rero muri iyi nama ni uko hakurwa inyigo zikarangira vuba kugira ngo ubutaka bubashe gukurwaho ishoramari nk'uko byari biteganyijwe. Ibyo twumvikanye ko twihutira kubikora kuko hari ubishinzwe bagiye basura ubwo butaka mu mpande zombi. Igikwiye kwihutishwa rero uyu munsi ni ukurangiza inyigo zijyanye n'ishoramari gukorwa kuri ubwo butaka. Nongere misubire muri ni mu mpande zombi, ntabwo ari ubutaka Djibouti y'u Rwanda gusa, ari kuri n'ubutaka u Rwanda rwahaye Djibouti. Ku birebana n'ingendo z'indege hagati y'ibihugu byombi, iyo twumvikanye ko ari bikenewe cyane kubera ko iyo tuvuga ubuhahirane bavuga ubukerarugendo nk'uko tumaze gusinya kanya gashize amasezerano arebana no guteza imbere ubukerarugendo hagati y'ibihugu byombi. Birumvikana ko ari ibicuruzwa abantu bagiye mu by'ishoramari mu bucuruzi cyangwa se mu bukerarugendo ni ngombwa ko habaho uburyo bibasha gukorwa. Ubwo buryo rero bumwe ni ukugira ngo habeho
yo ama societe yatwara abantu mu ndege mu Rwanda na Djibouti nabo bagira icyo bakora kugira ngo hagati ya Rwanda na Djibouti habe urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu bifashijwemo n'ingendo mu ndege muri iyi nama rero twumvikanye ko nabyo byihutishwa mu mwaka wa 2017 ibihugu byombi byasinye amasezerano yo kurwego rwo gutwara abantu n'ibintu mu kirere ishoramaye n'ubucuruzi ikoranabuhanga no korohereza abinjira n'abasohoka bajya mu butumwa bw'akazi ku mpande zombi bakorera leta Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Djibouti Muhammad Ali Yusuf avuga ko nubwo amasezerano y'ubufatanye atashyizwe mu bikorwa kubera ikibazo cya COVID-19 ngo bitabuza ko agomba gusubukurwa agashyirwa mu bikorwa byihuse ku nyungu z'abaturage ba Djibouti n'u Rwanda La question de l'implémentation, la question de l'exécution est centrale. Ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano birihutirwa cyane twasinye amasezerano ahagije kandi ntitwifuza ko aya masezerano abikwa mu tubati tw'ibiro by'abayobozi ngo amaremo imyaka n'imyaka twifuza ko aya masezerano ashyirwa mu bikorwa ku rwego rwo hejuru rushoboka kugira ngo intego n'ibyifuzo by'abaperezida b'ibihugu byombi zizagerweho les ambitions de nos deux pays de nos deux dirigeants de nos deux présidents Itsinda ry'abahagarariye u Rwanda na Djibouti rigizwe n'abari mu nzego za leta n'izabikorera ryemeje ko rizajya rihura kenshi kugira ngo harebwe aho ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo bemeranyijwe rigeze no kureba amahirwe y'ubucuruzi n'ishoramari ari kuri buri ruhande n'inyungu bafitiye abaturage inama ikurikiyeho ikazabera mu gihugu cya Djibouti mu mwaka utaha Jean-Claude Mutuyezu I Kigali Mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'ibyuka bihumanya ikirere nk'intego u Rwanda rwihaye kugera mu mwaka wa 2030 ikigo gishinzwe kurengera ibidukikije REMA cyatanze imbabura ku baturage basaga 2021 bo mu karere ka Kamonyi ni mu ntara y'Amajyepfo Nkusi Makire yafatanyije na Benjamin niyo kwizerwa badutegura inkuru irambuye Ibyose byoherezwa mu kirere ni kimwe mu byangiza ibidukikije. Ni muri urwo rwego ikigo cy'igihugu gishinzwe kwita no kurengera ibidukikije REMA cyatanze imbabura ku baturage hagamijwe gukumira ibyuka byoherezwa mu kirere biturutse ku bicano. Bamwe mu bahawe izi mbabura bavuga ko zitagira umwotsi mwinshi ugereranyije n'amashyiga asanzwe. Nk'icana ku ishyiga risanzwe inkwi za 500 twazitekeshaga ibishyimbo byonyine bikaba ngombwa ko dushaka izindi zo guteka ubundi burisho. Ubwo no kuvuga ngo aho twaboneye irishyiga inkwi za 500 dushobora kuzitekesha nka gatatu nta kibazo kindi duhuye nacyo iyo irishyiga rifite inkwi nziza zumye nta myotsiza ntabwo myotsiza ariko amashyiga asanzwe usanga watsa ugira gute iramba buramfashije wenda niba naratekaga nk'ibishyimbo byumye nka cyane umushandiko w'inkwi wenda imyase nk'itanu umutsigaye cyana nk'itatu inkwi nacanaga ibyumweru bibiri ku mashyiga ubunsigaye nzicana kwese kuri rondereza Ministre w'ibidukikije Dr. Mujamaria Jean d'Arc avuga ko wahawe imbabura wese agomba gukoresha amahirwe yabonye kugira ngo arusheho kwirindwa kwangiza ibidukikije twifuze yuko byagera hose mu gihugu bitangiriye ku bantu bakoresha inkwi nyinshi ubwo ni ukuvuga inganda z'ibyayi ibigo by'amashuri ku buryo tugenda nitugira umugisha bigakwira no mu baturage bose ariko mu gihe tutarabigeraho tuyoboke rondereza ducane makeya cyangwa ducane inkwi nkeya mu gihe twese tutaragira ubushobozi bw'uko tubona gaze twatekesha mu ngo zacu Kuri ubu mu karere ka Kamonyi hamaze gutanga imbabura 2021 imwe ikaba ihagaze 45,000,000 by'amafaranga y'u Rwanda zose hamwe zikaba zihagaze angana na 945,000,000 zikaba zigabanya kandi ibyuka byoherezwa mu kirere ku kigero cya 50%. Nkusi Imakire, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi. Twerekeze mu burasirazuba bw'igihugu aho bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyagatare bavuga ko kuri ubu bahangayikishijwe n'uko bataremererwa kwivuza abandi ntibishyura ubwisungane mu kwivuza kubera ko ubwo bimukiraga muri aka karere ngo batiyimuje mu turere bakomokamo basabwa gusubirayo bakabura amikoro kugira ngo bikosorwe Maurice Ndayambaje haratugezeho ibindi kuri inkuru
Umurenge wa Tabagwe ni umwe mu mirenge y'akarere ka Nyagatare yakomeje kwimukirwamo no guturwamo bitewe n'uko hasa nk'akiri ubutaka bwo guturamo hageranyijwe n'umuyindi mirenge y'aka karere. Ikindi kandi haboneka n'imirimo y'abanyakabyizi myinshi. Hari abaza kwatura baturutse mu tundi turere tw'igihugu ariko bafite ikibazo cyo kuhaza batiyimuje mu byiciro by'ubudehe byishyirwamo mituweli kwivuza bikabagora. Urugero nk'ubu mu kagari kaho ka Nyabitekeri bafite abaturage barenga 700 bafite icyo kibazo. Navuye mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Nyamasheke ariko nza gutura hano mu murenge wa Tabagwe mu kagari ka Nyabitekeri. Nagiye kwivuza barampakanira nsanga irangamuntu yanjye ntabwo ibaruye, ntabwo gahunda zo kwivuza ntizishoboka icyiciro kitarimuka. Bambwira ko ngomba kujya ku kagari nkabanza nkimuza icyiciro kikavanya amasheke kikaza hano muri Nyagatare. Ntabwo byashoboka, biratugora cyane. Tukaba twasabaga ko badukora ubuvugizi nibura ibyiciro bikimuka bikihuta kugira ngo tubone uko twivuza. Ubwo ahanga narahabyinye mbura icyiciro iri abakanga kugisunika naha bakanga kugira ati ndo turagwe icyiciro ufite ikintu iriya ni hehe ubwo vuga mu Bugesera niyo nari. Ubwo amafaranga nari maze kuyabona ya mituweli garapfapfanye kugeza ubu nta mituweli mfite, kandi mbagaze ku cyiciro nje nyine narababwiraga mu njire habana noneho nje nitanye. Ikibazo ni uko ngera aha bakambwira bati ufite ikindi cyiciro ikirimo kandi karere. Mu karere kose ka Nyagatare abantu 8912 bagize imiryango irenga 2000 niwe karere kabarura batiyimuje mu turere bakomokamo. Mu gushaka umuti w'iki kibazo, ubuyobozi bw'aka karere bwashyize itsinda rigizwe n'abakozi bako 12 ryiha iminsi 2 kuba ryakemuye iki kibazo. Aho babiri muri iryo tsinda bahawe uburenganzira bwo kwimura abaturage mu byiciro by'utundi turere bazanwa mu karere ka Nyagatare. Umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Katete Juliet avuga ko ari ikibazo gitenkeke. Tukaba mu by'ukuri tumaze kwimura imiryango 632 akaba ari igikorwa twihaye ndetse no mu tugari ko iki gikorwa kizasoza ku itariki 12 z'ukwa gatanu, kandi turimo turabikora neza n'abaturage twongera kubibutsa mu nteko z'abaturage ndetse n'ahandi duhurira kugira ngo babigire ibyabo bimuri byiciro badakomeza kubarirwa hano, kandi mu by'ukuri dusa nkaho tutabafite mu budehe. Byagize ingaruka ku kuba dukora ubukangurambaga, twakora ubukangurambaga wa muturage yakwishyura ntitumubone iwacu, ubwo amafaranga n'ubundi akajya mu karere acyanditsemo. Nyuma rero ukabibona ari uko umuturage agize ikibazo agiye kwa muganga. Uyu mwaka w'2023 ugana ku musozo, imibare itangwa na RSSB igaragaza ko akarere ka Nyagatare usize kari ku kigero cya 82% mu kwishyura imisanzu ya mituelle de sante. Mu gihe mu gukusanya imisanzu y'umwaka w'2023-2024 akarere kari ku kigero cya 18% by'imisanzu imaze kwishyurwa. Maurice Ndayambaje mu karere ka Nyagatare. Dusubire mu majyepfo aho abahinzi basaga 300 aribo bajya kubyaza umusaruro igishanga cya Kibaza giherereye hagati y'umurenge wa Rusenge n'uwa Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Ibikorwa byo gutunganya iki gishanga bikaba byararangiye muri uku kwezi gushize kwa kane. Kalise Everiste arakomeza. Kibaza giherereye mu karere ka Nyaruguru, abahinzi bamwe barimo gusanza amasinde, abandi barimo gutera imbuto y'ibirayi. Aba bahinzi bavuga ko iki gishanga cyamaze igihe kinini kidatunganyije, bigatuma bahingamo mu kajagari ntibeze uko bikwiye. Ariko ubu ku nshuro ya mbere bagiye kugihingamo kuva cyatunganywa, bizeye umusaruro ufatika. Cyahingwaga mu kajagari, umuntu agahinga icyo yishakiye, agahinga ibijumba, hamwe ugasanga hari ibijumba, ntihari imboga, ahandi hari ibirayi, ibigori. Ariko nk'urugero nk'uwahingaga nubwo gitari tungana, wahingaga agaparisera kangana aka batunganyije, yabonaga ntiyajyaga munsi, ntiyashobora kurenza ibiro 200 by'ibirayi yahinze nk'ibirayi. Ariko ubu ngubu kubera ko iki gishanga ubu gitunganyije, icyo twizera ko ubu ngubu ubuyobozi bashoboye kugitunganya neza, baduha imvaruganda, baduha ishwagara, baduha imborera byose, ku buryo mbunguwe nitwizeye yuko mu minsi iri imbere ipariseri izajya yera toni y'ibirayi. Ubu tubona ko bagisubiyemo, tumva dufite icyizere ko cyo kunguka, kuko nk'ifumbire bari kuduha y'imvaruganda ni iy'ubuntu, yewe n'imborera baraduhaye iy'ubuntu, nubwo baba batarageze ku bose ihagije ariko barayiduhaye iy'ubuntu. Ubwo rero twizeye ko nta n'umwe udafite ifumbire ubu ngubu, twizeye ko tuzunguka, bazanadukurikirana tukajya bareba ati naka yahombye cyangwa yumva, twizeye inyungu mbega muri make. Umukozi mu karere ka Nyaruguru ushinzwe ibikorwa by'ubuhinzi Jean Marie Vianney Hatangimana avuga ko mu gufasha aba bahinzi kubyaza umusaruro iki gishanga, bahisemo kubabumbira muri koperative y'abanyamuryango basaga 300
no kubashyira mu bwishingizi ngo babarinde kuzahura n'ibihombo. Iyo umuhinzi ahinga imbuto ye ku giti cye biragoye kugira ngo umubonere imbuto cyangwa se umunamujye mu buryo bworoshye. Ariko bari muri koperative kubajyaho biratworohera umusaruro w'igishanga ukiyongera bigatuma bazamura umusaruro, ndetse ikindi binabafasha nuko iyo bari muri koperative umusaruro wabo babasha kuwushinganisha kuko minagira yashyizeho uburyo bwo gushinganisha imyaka n'amatungo. Ubu imyaka ihinze hano mu gishanga iyo bari muri koperative barashinganisha. Ikindi nagiye nkumenyeshe ko bino birayi biri guhingwa muri kino gishanga biri ku buso bwa gitari 30 byose byashyizwe mu bwishingizi. Ntekereza ko hagiye ikiza kivuka nk'inkanga ikabigwira ibirayi byakwishyurwa nta kibazo. Nta kibazo cy'umuhinzi yagira. Iki gishanga cya Kibaza gifite ubuso bwa hegitari 30 cyatunganyijwe guhera mu kwezi kwa 9 umwaka ushize kugeza mu kwezi gushize kwa 4 gitwara ingengo y'imari y'amafaranga miliyoni 70 y'u Rwanda. Mu karere ka Nyaruguru igihingwa cy'ibirayi ni kimwe mu bishyizwemo imbaraga dore ko kibarizwa mu bihingwa byatoranyijwe guhingwa muri aka karere. Jean Marie Vianney Shimimana mu karere ka Nyaruguru. Mujumbe rero kwa di Jean-Marie Vianney Nshimiyimana atari kadi Severiste tunamushimira. Hanyuma twerekeze mu burengerazuba bw'igihugu mu karere ka Nyamasheke ngo ibyumba by'amashuri 48 kuri 54 byari bimaze imyaka isaga 15 byaradindiye kubera gutabwa na ba rwiyemezamirimo babyubakaga bizaba byigirwamo neza guhera mu mwaka w'amashuri utaha. Ubuyobozi bw'akarere buvuga ko burimo kubyiyubakira, ubu bikaba bigeze ku ijanisha rya 99. Ndayizeye yafatanyije na Desire turi kumwe nayo baratugeze nk'irambuye. Amashuri biri mu mirenge ya Rangiro, Kanjongo na Bushekeri muri 2007 nibwo rwiyemezamirimo wabyubakaga yagize atya abita bituzuye, bimara imyaka yose byaradindiye hamwe bakanabyigiramo bituzuye. Ikibazo cye cyaje kurangira hagati ye na Minisiteri y'Uburezi bari bagiranye amasezerano nayikorana n'akarere kahise kabifata gatangira kubyubaka guhera mu mpera z'umwaka ushize. Umunyamakuru yageze ku ishuri ribanza rya Ngoma riri mu murenge wa Bushekeri. Ibyumba 6 by'amashuri n'ibiro by'umuyobozi rwiyemeza mirimo yari yarataye ubu bamaze amezi 2 babyigiramo. Hari mu mukungugu abana, ndetse hari n'igihe cyageze abana barwara imbaragasa bakara amavunja. Ariko aho baje kuyasanurira si kimwe na mbere, ubu nibura agerageza kwicara nubwo n'ubundi ibyumba bikiri bikeya. Aho ibi byumba byuzuriye umusaruro uragaragara, imyigishirize ni myiza, si kimwe n'igihe tutari turi kubyigiramo bari kubisanura. Ubuyobozi bw'akarere buvuga ko ibyumba byose byari byaratawe ubu bigeze ku ijanisha rya 99%, ku buryo mu mwaka w'amashuri utaha bizaba byigirwamo nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage unafite uburezi mu nshingano. Birangira uko amasezerano abivugaga abisize bitarangiye, kandi yaranabyubakishije ibikoresho bitarambye bitujuje ubuziranenge. Nyuma yaho rero kubona ko ibyumba by'amashuri byubakwaga byari bikenewe, yari akeneye mu by'ukuri kugira ngo abe yafasha abanyeshuri ndetse n'ababyeyi kubona aho abana babo bigira. Nk'ubuyobozi bw'akarere rero twaraje duhera aho yari yaragereje tubyubaka ku buryo byujuje ubusabwa. Igihe rero ibyumba by'amashuri turi kubaka n'ubwiherero twavuga ko bigeze ku kigereranyo cya 99% byuzura, kuko haraburamo gusa za muvero bazakoresha bateka, kuko twifuza ko mu mwaka w'amashuri 2023-2024 mu kwezi kwa 9 tugiye kwinjiramo abanyeshuri bazabikoresha babyigiramo. Rero turi kwihutisha ibiri kubakwa ni 48 kuri 54, kuko ibindi 6 biri ku ishuri rigomba kwimuka ryose bitewe n'uko ari kwagurirwa ubuhinzi bw'icyayi. Kubyubaka byatwa karere miliyoni 288 nk'uko ubuyobozi bubivuga. Mu gihe kandi kuri ibi bigo hakigaragara ubuke bw'intebe, ubuyobozi bw'akarere buvuga ko bari gukora icyegeranyo cy'intebe zikenewe kugira ngo nazo ziboneke. Jeanine Ndayizeye, Inyamasheke. Abagize urwego rwunganira akarere ka Ngoma mu gucunga umutekano ari rwo Daso baravuga ko badashishikajwe no gucunga umutekano w'abaturage gusa, ahubwo ko baniyemeje gufasha abaturage b'amikoro make guhindura imibereho yabo. John Bicampaka aratugeze nk'irambuye.
Abagize urwego rwa Daso bo mu karere ka Ngoma bujurije inzimwe muri buri murenge bamwe mu baturage ba mikoro make batagiraga amacumbi banoroza amatungo magufi bamwe mu batishoboye bo mu kagari ka Nyaruvumu mu murenge wa Rukira wa karere ka Ngoma. Abahawe ubwo bufasha bw'icumbi naborojwe amatungo babyakiriye neza kuko babonye umusingi wo kubakiraho imibereho yabo. Nabayeho ndi umwana w'imfubyi utagira ababyeyi, mu mama wanderaga aza kwitaba Imana umuryango wenyine ubwo si wakomeza kundera ndikodeshereza nkabya nanga umubyizi w'inzu ariko kurya bikangura cyane no kwishyura umubyizi w'inzu ariko aho mboneye aha hantu nuko ndashima Imana byagize akamaro pe kuko nageze mu icumbi ryanjye nahamagarara hejuru nene imbaga nyishaka kugira ngo inteze imbere ibyare nimara kubyara mbese hasigaye impe n'ifumbire n'ibyara nkese kubone nubwo nanjye nyigurishe mbone mituweli y'abana mbone mituweli yanjye. Abagize urwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano bavuga ko bihaye intego zigamije guhesha isura nziza urwo rwego no gufasha umuturage kuzamura imibereho myiza batagarukiye ku gucunga umutekano gusa. Nshimimana Vestine umuhuzabikorwa wa Daso wungirije mu karere ka Ngoma. Dufite gahunda ivuga ngo umuturage ntitukamushyire ku musonga ahubwo tumushyire ku isonga. Ni mu rwego rwo kugira ngo duteze imbere umuturage kuko henshi twe tujya tubona hari ahantu bagenzi bacu bajya bagenda bifata nabi bitwara nabi ntabwo dushaka ku rwego rwacu rugaragara nabi buri gihe bitewe n'abantu umuntu umwe kubera ko twambaye uniform umuntu umwe yakoze ikosa baryitirira urwego rwose ariko mu rwego natwe rwo kugaragaza ko hari ibikorwa byiza twafasha umuturage tukamuteza imbere umuturage ntakabone ko tumucungira umutekano gusa ahubwo abone ko dufite n'ibikorwa byo kumuteza imbere mu mibereho myiza ye ya buri munsi. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Nyiri Dandi Mapamba no Siriac avuga ko ibi bikorwa biri mu ntego inzego z'ako karere zihaye mu kunganira abamikoro make. Navuga rero kare gahunda y'ibyiciro bitandukanye twihaye ariko Daso yamaze gutera intambwe yindi mu rwego dukorana narwo ariko n'abandi bakozi mu karere kacu kugira ngo twiyemeje ko tugenda buri wese icyo afite muri gahunda ya nkwitura iki Rwanda nkwitura iki gihugu cyampaye akazi cyampaye ibindi nkora nafashe iki mugenzi wanjye kugira ngo abashe kuzamuka mu mibereho ye. Urwego rwa Daso mu karere ka Ngoma rwubatse inzu 14 imwe ifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 2. John Bicompaka, Televiziyo Rwanda, Ingoma. Burasirazuba bw'igihugu tubwire ko abaturage bo mu murenge wo Mukama mu karere ka Nyagatare bavuga ko bamaze kumva akamaro ka gahunda y'ubwizigame bw'igihe kirekire ya Ejo Heza bakaba barayitabiriye ku bwinshi aho umurenge wabo waje ku isonga mu karere kose cyane ko banarengeje umuhigo bari bihaye ubu bakaba basaga 115% by'abayiyobotse. Kanyumba Beata harakomeza. Icyo cy'uyu murenge wa Mukama abaturage ni benshi barakabakaba 300 impamvu nyamukuru yabazanye ni ugutanga imisanzu ya Ejo Heza nk'uko babyiyemeje yaba ari abari basanzwemo ariko hakinjiramo n'abashya. Iyi gahunda y'ubwizigame abaturage muri uyu murenge bagaragaje itangazamakuru ko bamaze kuyumva dore ko abenshi banatangiranye nayo ubu bakaba bayishimiye. Twari turi mu cyiciro cya mbere tubasha kwizigamira amafaranga y'Ejo Heza. Njyewe ubu ngubu kuri konti yanjye ngejejeho amafaranga 35,000 najyaga nibaza uburyo ndamutse ntagihari abana banjye bazabaho ariko ngiye kubona mbona Ejo Heza iraje. Narinje kwishyura Ejo Heza nuko Ejo Heza bayidukanguriye numva ni nziza nanjye mfata icyemezo cyo kujya ntanga Ejo Heza. Twatangiranye nayo mbese iwacu muri Mukama turumva ntabwo tugomba kwigishwa ibizaduteza imbere. Uko kumva vuba akamaro k'iyi gahunda ya leta y'ubwizigame bw'igihe kirekire ya Ejo Heza byatumye umurenge wa Mukama uza kwisonga mu mirenge 14 igize aka karere mu kugira ubwitabire buri hejuru ibintu binemezwa n'umuhuzabikorwa wa Ejo Heza mu karere ka Nyagatare. Ibanga ryakoreshejwe ngo ni ukwegera abaturage no kubasobanurira ibyo batumvaga nk'uko bisobanurwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge wa Mukama Habineza Longe. Ibanga ni rimwe gusa no kwegera abaturage ukabasanga aho bari iyo umaze kubasobanurira birakwiriye kubaho n'umwanya bituma barushaho kubyumva neza ku buryo benshi uva aho ngaho bagize icyo batekereza
kizima ku buryo kimufasha rwose kuba yahita yinjira muri ejo heza. Ku rundi ruhande Wilson tumusimeye impuguke mu bijyanye n'ubukungu n'iterambere nshingiye ku muturage akaba nasobanukiwe n'ibijyanye no kwizigamira avuga ko gushyiraho iyi gahunda yo kwizigamira ba buri wese aringira kamaro. Icyambere umuturage w'umunyarwanda ni ukuzasaza buri munyarwanda wese afite amasaziro meza. Ikindi kintu kabiri bizamura ubukungu bw'igihugu. Nimba buri munyarwanda wese afite aho yiteganyiriza, afite aho yizigama, twabonye ko iyi gahunda y'ejo heza ubundi ari nk'ishoramari, ndizigamira nkagira ibyo nungukirwa, nkagira ibyo leta inyunganira, ayo mafaranga n'ubundi aba ari mu bikorwa bya leta bakora. Abakora ibikorwa bitandukanye bigaherwaho ibyo bikorwa bigirira inyungu abaturage. Uretse aha mu murenge wa Mukama mu karere kose ka Nyagatare muri uyu mwaka w'ingengo y'imari w'2022-2023 intego kuri gahunda y'ejo heza kwari ukugira ubwizigame bungana na miliyoni 420 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubu bakaba bamaze kugera kuri miliyoni zisaga 350 bihwanye na 84.2% nk'uko bitangazwa n'ubuyobozi bw'akarere bunemeza ko bubona akarere gahagaze neza kandi ngo ubukangurambaga burakomeje. Gahunda y'ejo heza yatangiye mu mwaka w'2018 Kanyumba Beata mu karere ka Nyagatare. Mu gihe bamwe mu bahinzi bo mu karere ka Nyamasheke bakomeje kugaragaza ko indwara ya kirabiranya mu rutoki imaze kuba nk'icyorezo gikomeye kuko ingamba n'inama bahawe ngo bisa naho ntacyo bihindura. Ubuyobozi burasaba kudacika intege bagakomeza izo nama kandi bakizera ko igihe kizagera bakongera bakabona umusaruro uhagije. Iracyadukunda Ruth arakomeza. Uzarama Raymond ni umuturage wo mu murenge wa Bushekeri, benshi bemeza ko rewa rufite urutoki rwiza mu murenge wose. Avuga ko kuva 2007 yaratunzwe n'urutoki rwe, none ubu ngo arazenguruka ashaka mu cyo gutekera abana akakibura. Nari mfite urutoki ruhagije ariko aho kirabinyituziyemo no kurungu biga yatugize kumwaza ashaka yatugize imbwa mbega. Ubu ngubu wese urabona hano hari n'igihumbi cyavamo iyo ngize amahirwe mbona mwaka kurya. Nta ukiriho kuko mbere ubona Gikongoro Butare na Kigali baheraga ibitoko ito cyano muri iyi mirenge ndetse uretse ngiyewe sinanafite rwishi cyane ukabije uretse ubwiza bwarwo ariko hari nabandi bari bageze ku rwego rw'usarura 300,000 kwezi 400 ariko ndabo nk'uko ngukuruzi hano hameze nabo ni kwasigaye hameze nyine uburyo twacitse intege nuko bimeje. Kirabiranya niyo mukozeho. Abahinzi benshi muri uyu murenge waruzwiho kugira ibitoki byinshi bavuga ko kirabiranya isa n'iyabaye icyorezo kuko ntacyo batakoze kugira ngo barwanye indwara ariko ngo byaranze batikire ko habaye hari ikindi kitarageragezwa. Haruguru y'ingi tuba dufite abantu bari bageze ku rwego rwo kugura imodoka ari nta kindi kintu bakora uretse kugura mu rutoki ariko ubu ngubu nyine ntabwo twava ngo nurucike burundu iharamutse hari ubundi buryo rwabaho. Nta n'umutari rwitabira kuko ibyiza byabo turabizi. Ikibazo cya kirabiranya kiratuzonze cyane. Ubona aba bana muri kubona ntibakibona icyo barya kubera kirabiranya. Twari dufite insina nyinshi cyane ni naho no babazaga ibinyamunyo abarangura za kabaragara byakorerwaga muri Bushekeri. Ariko kuva kirabiranya yaza baduha inyigisho batubwira ngo niba kirabiranya tubonye yumye amakoma hejuru tuzage tuyitema n'ikirimbu cyayo tugikuremo noneho ducukura urwobo dushyiremo. Ibyo byose ayo mabwiriza baduhaye twarabikoze ariko kugeza na n'uyu munsi biracyari hahandi. Urayitera ejo mu gitondo ikana kimwe icya kabiri ntabwo kibonura umuturage. Uya duteje inzara nansi icyo gitoki ntibaruteganyije ko ugomba kukirarira n'umuryango wawe wahagera ugasanga cyabaye gutyo ubura hari igihe ujya kugitema wizenga ugiye kukirarira n'umuryango wawe. Wakitema wakigeze hasi ujya kugitonora ugasanga ni kirabiranye wa muryango urawe urara ntawe ukaburara ubwo se sinzara. Mu mirenge 15 yose igize akarere ka Nyamasheke kirabiranye irimo. Hejuru gukomeza gukangurira abaturage kudacika intege mu kuyirwanya mu buryo bwose bwashyizweho, ubuyobozi bw'akarere buvuga ko hari gutuburwa imibyare mishya idafite kirabiranya ikazagera ku bahinzi bose nk'uko bisobanurwa na Mukankusi Atanazi, umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage.
nyuma yo kubona ko icyo kibazo cyahagurukiye akarere kacu kigatuma ibitoki ndetse n'urutoki muri rusange rugabanuka rwibasiwe n'iyo ndwara ya kirabiranya hafashwe ingamba zitandukanye turiho turatubura imibyare y'insina za kijyambere iri gutuburirwa mu murenge wa Bushekeri ndetse na Ruharamboga ku buryo mu minsi igiye kuza abaturage tuzaba twabagejejeho insina zishobora kwihanganira iriya ndwara ya kirabiranya ariko icyo twakongera kubasaba ni ukugumya kugisha inama inzego zibegereye kuko ku rwego rw'umudugudu hari abajyanama b'ubuhinzi babihuguriwe bashobora kuba bamenya indwara yafashe urutoki rwabo n'uburyo bayirinda ingaruka za kirabiranya zirigaragaza muri aka karere aho kuva yatangira kwangiza insina ubu igitoki kigura umugabo kigasiba undi kuri ubu titwaje nibura ibihumbi birindwi ntiwapfa kubona igitoki mu gihe mbere cya bibiri wakibonaga Iracyadukunda Ruth kavutse mu karere ka Nyamasheke arakoze mugenzi wacu ni nawe tugejeje ku musozo w'amakuru twe twabateguriye mbashimire cyane ariko nanabararikira kuza kubana natwe ku isaha ya saa mbiri nabwo turabatugezaho amakuru ku buryo burambuye ariko n'izindi gahunda za televiziyo y'u Rwanda zo ziracyakomeza ntimujye kure.